C'est grave, la population de Sake en débandade, vraiment, ils partent dans la Migoulou, quand la Goma vit une arrivée. Et voilà, les jambes vont avancer, mon cher. Et voilà, ni atal, ni atal, mais tu n'as pas ta vraie version, mais on a ça, mais pour les louvons, on a dit qu'on est en Afrique. Au moins, on est tout ça, il y a tout, on va repousser, mais ça, qui est en agir vide, puis quand on est dans la Migoulou. Ni atal, ni atal, on est vidéo, groupe, puis tu viens arriver, KO. Nu, vitu vina haribi ca gavi. Ni matata, ni matata, moane, moane. Mie peke moane. Ni matata, ni matata. Sake ande bandaji. Reka rero nubundi twongere tugaruke kuri izi breaking news na makuru mashya cyane kandi akomeye yakomeje kugenda tugeraho. Amakuru ari guturuka hariya muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo ku kibuga cy'imirwano ni mu gihe cy'agahenge k'iminsi mike cyane n'ubundi mirwano ikomeye cyane yubuye mu nkengero za Mushaki hagati ya M23 ndetse na FARDC ariko nanone ku mbuga nkoranyambaga abanyamakuru batandukanye bari muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo baremeza ko umujyi wa Sake nawo uri kumenwaho urufaya rw'ibisasu abaturage bongeye guhunga ku bwinshi nyeshyamba rero za M23 zamaze kugota gace ka Mushaki ibisasu biremereye birimo gusukwa muri ako gace kuva ejo nimugoroba makuru aturuka muri ako gace aravuga ko intambara yatangiye ejo nimugoroba ku isaha y'isaa 10 aho byatangiye nyeshyamba za M23 noneho zisubizanya n'ingabo za leta ibisasu bya muzinga amakuru akaba avuga ko intandaro ari abarwanyi ba M23 bagerageza kuzamuka imisozi iri hejuru ya Mushaki ndetse no mu bikuyu agacerero ka Mushaki kari gasanzwe kabarizwamo ingabo za leta ndetse na FDLR ariko nanone hakiyongeraho n'abacancuro ba Rusiya bose rero ngo bakuraniye kuri izo nyeshyamba bashaka kuzisubiza inyuma kugira ngo zitinjira muri bikuyu kugeza n'ubu rero ndimo kugezaho iyi nkuru rwose amasasa aracyavaga mu gihe abaturage batuye muri Mushaki bo batangiye guhunga iyo mirwano isoko y'amakuru yacu irahitwa Kingi iravuga ko ukurikije uko ibintu bimeze ngisaha iyo ariyo yose abarwanyi ba M23 bashobora kwigarurira ko gace kari mu masangano y'umuhanda uhuza umujyi wa Goma na zone ya Masisi akaba ari naho honyine hari hasigaye inzira abaturage batuye muri uyu mujyi wa Goma bacishagamo ibiribwa byavaga Masisi na Ngugu bijya muri uyu mujyi wa Goma twashatse kumenya icyo uruhande rwa leta rubivugaho ni ku murongo wa telefone duhamagariye tona Colonel Njike Kayiko ntiyabasha gufata telefone kugeza ubwo tukugejejeho iyi nkuru iyadufata rero twari kumubaza ibijyanye n'ayo masasu menshi yakomeje kumvikana muri Mushaki ntabwo rero byabashije gukunda tukaba twamwandikiye n'ubutumwa bugufi nabwo ni yabushubije kugeza ubwo turimo tukugezaho iyi nkuru icyakora cyo rero turakomeza kugerageza turakugezaho ayo makuru mu nkuru zacu zitaha Repubulika ya Demokarasi ya Kongo komisiyo yigenga ishinzwe amatora yatangiye kuri uyu wa kane kwandika abaturage bazatora mu mwaka w'2024 mugenzi wacu Venuste Nshimiyimana yavuganye na depute Jean Bosco Sebishimbo wa Kivu ya ruguru akaba na ministre w'umutekano muri iyo ntara amubaza iby'icyo gikorwa kwandika abazatora byatangiye hano muri Nord Kivu nubwo twese tutabyumvikanaho kimwe na Kinshasa cyane cyane ko kari agatsinda gashinzwe kwandika abaturage mbese kayobowe cyangwa se abagahagarika cyangwa se bakakagira inama yo kuvuga ati ahantu umutekano utaragaruka bagombye kumanza kugarura kwanza umutekano abaturage bakamanza gusubira mu ngo zabo abahunze hirya no hino bakumva yuko bagiye gukora kiriya gikorwa cyo kwiyandikisha mbese bafite nta mpungenge bafite rero ako gatsinda ko kahisemo kuvuga ati byose nibitangire muri Nord Kivu hari ahatari umutekano hari abafite umutekano bose nibatangire ba muri Nord Kivu Sud Kivu mbese icyo ngicyo nicyo kintu kiri kutubabaza kumva yuko bataha agaciro umuturage kuvuga ngo leta icya mbere igomba gukora ni ukumusubiza mu rugo rwe kumusubiza mu mutungo we kumusubiza iwe noneho mbese akaja gukora kiriya gikorwa cyo gutegura ati azatora ate
atekanye. None depute Sebishimbo dufate urugero ku baturage bo mu gace ka Kanyarucinya. Abo ngabo nabo barakusanyizwa hamwe babandike biragenda gute? Icyo nicyo kibazo natwe turimo twibaza ariko mu biganiro wenda twaje kubona tuganira n'abashinzwe karaga tsinda bashinzwe iby'amatora ariko twita seni baje kudusobanurira ko hari amamashini ibyo bita monikite amamashini mu kuvuga nk'amamashini gagombye kuja hariya rucuru kuja hariya za bunagana kuja hariya za kicanga n'ahandi hose hari inyeshamba za M23 ni ukuvuga ayo mamashini barayashyira mu nkambi kugira ngo n'ubundi abo baturage b'Abanyarucuru bari i Kanyarucinya biyandikishe twasanze impungenge byaduteye ni uko umuturage urimo atagira icyo kurya atagira amaramuko kuvuga ati ngaho mu gitondo nabyuke aje kwirirwa ahangayitse ngo arahagaze arindiye ikarita y'itora urumva yuko mbese ntari benshi barabishishikarira inkambi za Bulengo hari inkambi za Rusayo n'ahandi n'inkambi za Rusheperi nk'abavuye za Muheto kugira ngo mbese birirwe bari kuja ku gushaka ikarte kandi bababajwe no kuba batari mu byabo ntacyo kurya bari kubona ntacyo kunywa bari kubona icyo nicyo giteye akababaro cyane kubona ko leta y'Kinshasa idahangayikishijwe kabisa n'ubwo buzima bw'abaturage bacu ariko aho ngaho Masisi uvuga hari umudepite wahagarariye ndavuga Safari ayo bangira nawe uri umudepite wa Kivu ya ruguru kubera iki ijambo ryanyu ritumvikana kandi ari mwebwe muhagarariye abaturage ako niko kababaro dufite urabizirega leta yacu ya Kongo irafite inzego z'ubuyobozi zitandukanye no kuvuga twe turi mu rwego rwo hasi rwo mu ma province cyangwa se mu ntara hakabaho rero ni urwego rwa Kinshasa no kuvuga niyo national ifitwe ikuriwe n'abadepute b'igihugu twitamo n'abadepute nationaux ikibabaje nuko tutabumva kabisa bahaguruka ngo mbese akababaro k'abaturage kabisa bagaharanire hari Kinshasa ubwo rero ugasanga ko twewe nubwo twakariha nubwo twahaguruka tukerekana izo ngorane zose ariko turi mu rwego rwo hasi icyo nicyo kibazo kidufite urareba muri Congo parlement y'igihugu imeze nk'ahita kiriho kubera ko bihugiyeho mu bintu by'amafaranga gusa gushaka amafaranga mbese ubungubu nicyo kishe ubuzima bwa fonctionnement y'igihugu muri Congo. Depute Jean Bosco Sebishimbo ndagushimiye cyane kubw'aka kanyuhaye ijwi ry'Amerika. Murakoze.